Turabasuhuje mwese mukurikira ibiganiro byacu. Titi Brown yasobanuye iby'urukundo rwe na Nyambo. Titi Brown, umubyinnyi kabuhariwe uzwi cyane mu bitaramo bitandukanye byiganjemo live performance ndetse wanamenyekanye mu muziki nyarwanda, yahakanye amakuru y'uko yaba akundana n'umukinnyi wa filime nyarwanda Nyambo Jessica, akaba yaravuze ko ibyavuzwe kuri we na Nyambo byaturutse ku mafoto yafashwe ubwo bari bagiye gufata amashusho ya filime nshya bakinanye. Byagiye bivugwa ku mbuga nkoranyambaga, dore ko ku itariki ya 16 z'ukwa kabiri 2024 hagaragaye amashusho yabo bari ku mazi ku munsi wa Saint Valentin bameze neza. Titi Brown bamubajije iby'urukundo rwabo, avuga ko Nyambo Jessica atamwemera. Abaturanyi ndetse n'abakurikiranira hafi bakaba bavuga ko urukundo rwabo bombi ahubwo rugeze aho ruryoshye, dore ko bavuga ko batangiye babihakana, bakomeza bavuga ko urukundo rwabo bombi rwatangiye ubwo Titi Brown yari ari muri gereza, aho Nyambo Jessica yamusuye muri gereza ya Mageragere. Ibi byakoze ku mutima Titi Brown, atangira no kubishyiramo imbaraga nyuma yo kuva muri gereza. Iby'urukundo rwabo bombi rero bikaba bikomeje guca impaka nyinshi zigiye zitandukanye, dore ko bamwe bavuga ko bari mu rukundo ariko aba bo bakaba babihakana. Ngibyo rero iby'urukundo rwa Titi Brown na Nyambo Jessica.